Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe bene data tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana nkuko tubimenyereye ni umwanya mwiza ni umwanya dukunda numwanya udufasha rero mwihangane ntabwo turi gutinde ijambo ry'Imana ryo riba ari ngombwa Imana ibidufitiye message kandi message nziza Imana ivugana natwe mu ijambo ryayo turabimenyereye kandi turabizi ko hari ikiba cyatuzanye nibyo koko materaniro hakorwamo byinshi ariko uyu mwanya nawo ni ngombwa kuko Imana ibigira ngo ivuge Ngora mbere yo kusoma ijambo ry'Imana Imana yampaye reka tubanze dusenge Mana turagushima ku mwanya mwiza tugejemo kumva ijambo ryawe duciye bugufi mu mitima Mana ngo uvuge natwe twumve kandi nitwumva twumvire uyu mwanya rero tubera umwanya wo kunguka ijambo rya ryaho ridukura naho ridushyitsa mwami wacu Yesu Kristo n'ukuri icyo ushaka kuvuga ukivuge nanjye ugiye kuvuga ijambo ryawe nciye bugufi ntaba ari njyewe mbigikoresho mwami we message watugeneye uyu munsi itugereho kandi n'ukuri buri wese yunguke nitwumva kandi twumvire kugira ngo dukomeze guhesha izina ryawe icyubahiro urakoze rero reka dutuze wowe uvugane natwe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen ijambo ry'Imana rero tugiye gusoma murabyibuka neza ko ubushize twaganiriye mu byahishuwe byahishuriwe Yohana yari kugirwa kipatimo twavanye ku rwandiko rwandikiwe itorero ry'i Philadelphia ye nabwiye ko Yohana ari kukirwa nyine yajyanywe mu mwuka nyine ajya mu ijuru ahishurirwa ibintu byinshi cyane ayategekwa kwandikira amatorero arindwi ubushize rero twavuze ku byo yandikiye ab'i Philadelphia hanyuma mbabwira ko mu gihe cya none aya magambo yandikiwe ayo matorero mu by'ukuri ni twebwe ari kubwirwa mu gihe cya none ubwo numvise umwuka w'Imana ampata kuvuga nyine ku nzandiko zose z'aya matorero uko ari arindwi kubera ko umwanya turawufite Imana ikidutije guhumeka turahari kugira ngo tuvugane kuri izi nzandiko zandikiwe amatorero kugira ngo buri wese nawe arebe aho ahagaze kubera ko ubu noneho nitwe turi kubwirwa ubushize rero twabonye ab'i Philadelphia ibyo yababwiye ubwo yababwiraga nyine ati abereka imbaraga ze kwakinga ntihagire ukingura kandi ko niyo yakinguye nta ukinga kandi ko afite message ababwira uyu munsi rero reka turebe urwandiko yandikiye Abefeso ni mu byahishuwe nyine igice cya kabiri duhereye ku murongo wa mbere tukagera ku murongo wa karindwi reka tuhasome mu izina rya Yesu urwandiko rwandikiye Abefeso wandikiye marayika w'iterero ryo muri Efeso uti ufashe inyenyeri indwi mu kuboko kw'iburyo akagendera hagati y'ibitereko by'amatabaza birindwi by'izahabu aravuga aya magambo ati nzi imirimo yawe n'umuhati wawe no kwihangana kwawe kandi nzi yuko utabasha kwihanganira abanyangeso mbi nuko wagenzuye abiyita intumwa kandi atari zo ukabona ko ari abanyabinyoma uzi kwihangana kandi warenganirijwe izina ryanjye niwacogora ariko mfite icyo nkugaya nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere nuko ibukaho wavuye ukagwa wihane ukora imirimo nk'iya mbere kuko nutabikora nzaza aho uri muri igitereko kitabaza cyawe ahacyo nutihana ariko rero ufite icyo gushimira nuko wanga imirimo y'abanikorati iyo nange nanga ufite ugutwi niyumva iby'umwuka abwira amatorero unesha nzamuha kurya ku mbuto y'igiti cy'ubugingo iri muri paradizo y'Imana iri ni itorero ry'Abefeso Yohana yabwiye kwandikira kugira ngo bamenye uko bahagaze ibi ni ibintu byiza cyane kumva Imana yagutumaho
ikakubwira uko ikubona n'ibintu byiza. Nababwiye ngo noneho nitwe turi kubwirwa, ntabwo ari Abefeso bari kubwirwa uyu munsi, ni twebwe. Imana idufashe cyane. Marayika w'itoro ryo muri Efeso umwandikiye umubwira uti, ufashe inyenyeri ndwi mu kuboko kw'iburyo akagendera hagati y'ibitereko by'amatabaza birindwi by'izahabu, aravuga aya magambo ati, ubu ni Yesu. Aravuga ati, nzi imirimo yawe n'umuhati wawe no kwihangana kwawe. Imana ishimwe. Imana iratuzi. Mwene Data Imana irakuzi. Izi imirimo yawe, izi n'uburyo wihangana, uburyo wihangana ibikugerageza, Imana irabibona. Ntabwo uri wenyine, Imana irabibona. Ngo kandi nzi yuko utabasha kwihanganira abanyangeso mbi, nuko wagenzuye abiyita intumwa kandi atari zo. Urabyumva. Ukabona ko ari abanyabinyoma. Urabizi ko mu gihe cya none nyine abanyabinyoma nyine baragwiriye, yewe n'umurimo w'Imana barimo ntabwo byaba ari igitangaza. Murazi ibintu byadutse by'ubuhanuzi biri hirya no hino ku isi, murabizi ko byiganjemo ibinyoma. Ariko aha ngaha Imana yavuze ngo ariko wowe ndakuzi, nzi ko abo bantu bakora ibyo mu by'ukuri utabihanganira. Abantu bahanura ibinyoma, abantu bavuga ibitari ukuri, abantu bavanga Imana yavuze itavuze. Ndabizi ko abo bantu mu by'ukuri utajya ubihanganira. Hari abantu bako bameze batyo, bazi kugenzura bakamenya ukuri, bakanavugisha ukuri, bakabwira abanyabinyoma ukuri. Abo bantu Imana ngo irabibona. Ngo uzi kwihangana kandi warenganyijwe izina ryanjye ntiwacogora. Hari abantu batajya bacogora mu bintu by'Imana, nubwo barengana, nubwo batotezwa, ariko bakabigumamo bakabishikamamo. Imana ishimwe. Ngo ariko rero mfite icyo nkugaya. Ariko iyo hajemo ariko, dukora attention. Iyo hajemo ngo ariko, utega ugutwi kurushaho. Imana ikuvuzeho ikagushima, ikakuvuga ibigwi, ikavuga uko ukibona, mwana wanjye, mwana wanjye. Ariko iyo ivuze ngo ariko, utega amatwi kurushaho, kurusha bya bindi yavuze mbere. Imana idufashe. Ngo ariko mfite icyo nkugaya, nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere. Biratureba. Nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere. Mbere ugikizwa, cyakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Warangwaga n'urukundo, ugasura bene Data, ugafasha bene Data, ugakunda bene Data, ugakunda abakozi b'Imana, ugakunda baririmbyi bagenzi bawe, ugakunda abanyamasengesho, ugakunda abajyanama bagenzi bawe, ugakunda abakristo bagenzi bawe, ugakunda abaturanyi, ugakunda umuryango wawe. Wari ufite ububyutse muri wowe, urukundo rwaragumanaga. Ngo ariko Imana iragenzuye isanga byaragabanutse, byaracogoye. Ahantu haratureba bene Data, isanga urukundo rwaragabanutse. Imana ishaka kongera urukundo. Imana idushoboze. Imana itugirire neza. Ngo nuko ibuka aho wavuye ukagwa, wihane kuko imirimo ya ukora imirimo nk'iya mbere, kuko nutabikora nzazaho uri. Nkuko uri igitereko kitabaza cyawe, ahacyo nutihana. Ikibazo, kora imirimo nk'iya mbere, ongera ugire urukundo, ongera witange, ongera ufashe abababaye, ongera wongere ibihe byo gusenga. Imana idusobanurire. Ngo ariko rero ufite icyo gushimira, nuko wanga imirimo y'abanikorati, iyo nanjye nanga. Ariko igarutse nanone ishima. Hari ibyo wanga nanjye nanga. Abantu biyobagiza, abantu bavanga, bavangira Imana, abantu bagira indimi ebyiri, abantu bavanga bari mu bintu by'Imana kandi ukabasanga ahandi, ugasanga bagiye mu bapfumu, ugasanga bari mu bugambanyi, ugasanga bari mu businzi, ugasanga bari mu busambanyi, kandi bivuga ngo ni abakristo. Ibyo ntabwo ari byo, baravangavanga.
ntabwo Imana ishaka ko tuyivangavangira, ntabwo Imana ishaka ko tuvangavanga. Niba warakijijwe warakijijwe, izere Imana ko ishoboye byose, wijya gushakira ubufasha ahandi, wijya kwishinganisha ahandi. Oya, ntabwo bikora. N'ababijyamo rwose babireke. Hari igihe Satani agushuka akakwereka ugomba kujya ahantu ukishinganisha ngo kugira ngo utazagira icyo ubarekaga, birangira nabi. Ntibigutwara ubutunzi gusa ariko birangira nabi, birangira nabi. Ubuze amahoro ibyo washatse utabibonye, ahubwo noneho upfuye nabi. Mureke twizere Imana irashoboye. Mwami Yesu twakiriye arashoboye, ashobora byose, aratabara, araturinda, araturengera, mwimuvangira. Imana idufashe. Ngo ufite icyo mushima ni uko wanga abo bantu bavangavanga, bavanga barasenga kandi baba babivanga. Abo ntabwo ubemera, atabo nanjye ndabanga, ngo kuko nanjye ndabazira. Abo bantu rero bisubireho, bamese kamwe, mesa kamwe. Wivuga ngo uri mu bintu by'Imana kandi ujya no mu bya Shitani, ntabwo bibangikana. Imana ibasobanurire, Imana itugirire neza. Ngo ufite ugutwi niyumve ibyo Umwuka abwira amatorero. Ijambo ry'Imana ntabwo ari njye wabivugaga ibyo. Ufite ugutwi niyumve ibyo Umwuka abwira amatorero. Igihe kirageze ngo abafite amatwi y'Umwuka bumve icyo Imana ishaka. Unesha nzamuha kujya ku mbuto y'igiti cy'ubugingo kiri muri paradizo y'Imana. Unesha iryo jambo. Muri izi nzandiko nk'uko tugiye kujya tuziganiraho mu gihe Imana izaba idutije, uzasanga iri jambo ngo unesha rigaruka. Bivuga ngo mu ijuru hazajya habanesheje, mu ijuru hazajya habanesheje ibyaha. Imana iduhe kunesha bene Data. Imana ibahe umugisha. Reka dusenge. Mana, turagushimye ku bw'ijambo ryiza utubwiye. Iri ni ijambo rikomeye, ni ijambo ryiza kandi rifite icyo ritubwije. Ngira ngo izi nzandiko zandikiwe amatorero ni twebwe noneho turi kubwirwa, kandi buri wese agenda atora mwibye, kubera ko ayo matorero yandikiye ibintu bitandukanye, natwe abantu turatandukanye. Niyo mpamvu buri wese agenda afata mwibye, akumva aho agomba gukosora, akumva aho yashimwa kugira ngo akomeze. Mana, uduhe Umwuka wumva, uduhe amatwi yumva ibyo Umwuka abwira amatorero. Urakoze rero, herekeza iri jambo kugira ngo abazaryumva n'abari kuryumva ubu bafashwe naryo, kandi rigire umusaruro ritanga, buri wese agire icyo yunguka. Iri jambo rigira aho ridukura n'aho ridushyitsa, kandi izina ryawe rikomeze guhabwa icyubahiro. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Yesu niwe shuti yawe.